Mana, abeza ku mubiri bose jya ubaha ubwiza kuri roho, ubwiza buzira ibyonnyi n'ibyasha. Aba basore n'inkumi baha amahirwe ya kabiri, ubagwirize kandi imbaraga zizabarinda kongera kugwa mu bituma bakurikiranwaho ibyaha nk'ibi, ku bwa Yesu Kirisito Umwami wacu. Iri ni isengesho rya Oswald nyuma yo kubona ko uburyo umwiza wakoze amahano atari Emeline gusa, ahubwo hari n'abandi. Ni ukuri nanjye natunguwe no kubona abakobwa beza nka bariya bishora mu bintu nka biriya. Ni ukuri Mana ubababarire. None se reka mbabaze, ko twese twamenye ko Emeline na bagenzi be babafunze, urabyumva ute bahawe imbabazi ariko bakagira ibyo badusezeranya? None se koko uriya musore twabonye we bakoresheje icupa ahagaze imbere yabo, cyangwa yari ashinzwe social media zabo gusa? Aha hari ibyo mbona ntemera ntanazemera mu muco wacu nyarwanda tudakwiye kuraga kwanduza abakiri bato. Umukobwa, umusore, umugore, umugabo kwambara ikabutura mu ruhame, umukobwa, umusore, umugore, umugabo kwambara impeta nyinshi ku ntoki no gutobora amazuru, ese no gusirimuka? Aha nyamara tugeze ahabi pe. Gusa ibi ntaho tuzabihungira muri ibi bihe tugezemo. Ibi ni byo bihe by'ibyo turi gucamo. Erega no kubizera Rurema ntabwo ibyano bizasorera ku biti cyangwa amabuye, oh no, bizasorera kuri twe pe. None se wabyakira ute wowe ucyumva ko burya Emeline atari we wenyine? Aha umwe, babiri, batatu, umunani. Numvise ngo kudakubita imbwa byorora imisega, ariyo migani baciriye Oswald. None se koko Rich Gang ikwiriye imbabazi? Erega twese umunsi umwe tuzabyuka dusanga ibintu byahindutse bitewe n'ibyo amafaranga yadukoresheje kuva twavuka. Aha undi ati: "Ubona ari iki urubyiruko rukwiye kwigira kuri Papa Sava?" Igisubizo kirenze ni ukwita ku bikureba, ugatumbira inzozi zawe. None se tuvugishije ukuri, ingamba twatangiranye uyu mwaka turacyazikomeje? Aha no zihagarare ntizihagarare, ariko igihugu kirakomeje. Iyo mu mutwe wambaye ubusa, ubwiza bupfa ubusa, bukarutwa n'imyanda ivamo ifumbire. None se amaherezo azaba ayahe mu gihe ariya matsinda yose akora nka Rich Gang akiri he? Nyamara biraza kugorana pe mu gihe abagabo tukiri gukururwa n'ubusa. Reka wenda tuvuge ko iby'igihugu n'umuco bitakureba. Umubyari mu mirimo azi ko yamaze kwishyura minerval, warize, waraminuje, ubona uri umuntu mukuru, ariko mu kanya nk'ako guhumbya yakiriye call imubwira ko hari videwo iri gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga z'ubwambure bw'umwana we. Reka tuvuge ko wigenga, ukora ibyo ushaka, mbega uri mukuru. Ujya utekereza ikimwaro famille yawe ihura nacyo iyo izo videwo zigiye hanze, cyangwa wumva uri nyakamwe, nta wundi muntu uhura n'ingaruka z'ibyo ukora? Ezekiyeli ibice 30 umurongo wa 11, ubabwira uti: "Umwami Uwiteka aravuga ati: Ndirahiriye, sinezezwa no gupfa k'umunyabyaha, ahubwo nezezwa n'uko umunyabyaha ahindukira akava mu nzira ye maze akabaho. Nimuhindukire mugaruke, muve mu nzira zanyu mbi, kuki mwarinda mupfa?"